Sinica umuntu, ave sinica umuntu, ave wikina. Baramwishe. Cameraman, Mungu wanjye baramwishe. Bayinamereye telefone. Barakishe. Abanywanyi ugomba kumubitse. Baramwishe. Hello guys, mumeze mute? Nkuko mudukunda muri benshi, abantu mwese mukunda Mugisha TV Show. N'ubundi nakagaruka nk'ibisanzwe, tugiye kubaha show nk'uko bisanzwe ku muntu wanyu mukunda cyane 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 cyane. Ariko ni ibanga, reka tubanze dusuhuze abantu bose bari hirya no hino mu gihugu, ari abakurikira ibiganiro byacu dukora, yaba ari aba diaspora, abantu batuye mu gihugu hirya no hino, turabasuhuje cyane kandi tubibutsa gukora subscribe, comment and share kugira ngo ibintu byacu bisakare hirya no hino, dukomeze twishimane nk'akagaruka. Noneho ni ukuvuga ngo rero ubu ikintu tugiye kubageza, ha cameraman, mvugira ngo hahiye ngo wadashya. Cameraman noneho ni umusazi ukubiye. Ok, twagiye, let's go. Ako se tugiye rata, tugiye kureba umuhungu wanyu mukunda kandi mwakunze cyane, bamwita Blaise, wa wundi muzi nk'umutinganyi. Noneho murazi ko yabivuyemo, ngo asigaye akunda aba baby. Guys, twagiye. Noneho uyu munsi ngo yagiye kwirira icyana, kukishyura biranga. Twagiye, let's go. Cameraman, nkurikira nkwereke kadutema Abanyarwanda bose badukunda. Hano turi kujya nk'uko mubibona ni muri lodge, aho batubwiye ko umuhungu wacu ari. Just let's go, twagiye. Cameraman, wambaye ukabanguka twihera Abanyarwanda show. Hano rero bahita i Remera. Cameraman, namubonye, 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 uzi ibyo arimo kandi bamufashe mu ijosi. Aratwica, ariko noneho natubona bari kuto banguka, banguka, banguka. Do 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 do, ca hano mu idirishya nkwereke, ca hano, ca hano nkwereke show. Do do do, ari cyana cya ndanje we, iryo shusho utaribura, babarira tudapfa ubusa. Do do. Shaka amafaranga yanjye. Twaje nk'uko mubibona. I got that. Shaka amafaranga. Guys, muri kubibona, dore umuhungu wanyu mwakunze mukomeje no gukunda. Burundi bikimana ese uje gukora icyano mwana? Shaka amafaranga yanjye. Muri kubibona guys, nk'uko mubibona, umugabo wamufashe mu mashati, nako mu mashinga, nako mu rukenyerero. Oya, arishyura da. Shaka amafaranga. Oya, ishyura da Mani. Nibyo ngibyo mwana. Nishyura amafaranga yanjye. Twebwe baduhaye amakuru ko hano habereye intambara, ndetse bano bari icyana si byanga gucamo. Bitanga guca muri Twavuganye amafaranga yanga kunyishyura. Angahe baby, angahe? Twavuganye 30,000. Ngaho da, emayi asiko duhero. Shaka amafaranga yanjye. Igikobwa bana kandi ndasera abana wakwiye kamera. Ese nimba wariye umwana, ishyura, ishyura da. Oya, ishyura. Wabonaga ari mushiki wawe uri kurira se? Mayi yakuriye, yabigenza gate? Shaka amafaranga. Yabigenza gate? None se uyu nguyu niwe uzanye mani, niwe bazanye? Ntabwo mbizi, ntabwo mbizi. Shaka amafaranga yanjye, ntabwo wagenda utanyishyura. Ishyura da. Kuri iki kamera Urishyura. Oya, twebwe baduhaye amakuru kandi n'abanyamakuru tuba tugomba gufata amakuru ku gihe. Shaka amafaranga. Cya mbere ni amakuru, bro. None se None se kumfata nibyo amuhaye tungahe rata, sister wanjye? Nyine kumfata nibyo. Amuhaye tungahe? None se kumfata nibyo bimwishyura mani? Umwana none umuhebye. Shaka amafaranga. 30. None se kumfata nibyo mani bikemura ibibazo? Shaka amafaranga yanjye. Nyine kumfata nibyo bikemura Ngo murumvikana. ibibazo. Ndukura rero. Ntabwo nkuri kuri utanyishyura. Guys, nk'uko mubibona, umuhungu wanyu Kwishyura ni ukumfata. Mumufashe yishyure. Unyishyure. None se bandi Bande natwe babituzanyemo guys, gusa umuhungu wanyu mumufashe yishyure, ndahiramwica da. Cyakoze imana kuri umusena byose ikintu nk'iki gikamera. Yishyura ugende. Ya cameraman wanjye, wimutuka, winamubwira nabi. Uziko udiya jewe uno mupira. Iki se? Icyo gikamera kimena amazi. Oya oya oya, ishyura umwana. Nimba wabikurikiranye ruzungu, byari bimeze None se- munyeri ngo Byari biryoshye, nyishyura, nyishyura. Nimba waryohewe nawe akaryoherwa, kuki uri kumwishyura? Twavuganye amafaranga ariko. Ndakura mwishyura. Ntabwo muri Abana b'Iremera bararakaye. Nyishyura ugende. Nyine ndakura mwishyura, none se ndamwishyura. Sinimba byari byiza, wahejeje mani. nk'umuntu w'ini. Yemeza meza se ni musaza wanjye. None se wahejeje njye? Nshaka amafaranga yanjye. Wowe. Ese man, kuki wagiye kurya akana nta kintu wifitiye? None se ibintu none se mwasanga nyafite, none se kumva atari byo bituma nibyo nyishyura. Murekure nawe nyine, murekure yakwishyure. Hari ahantu ducikira, murekure akwishyure. Bora mwamwumvira n'ibiki? Wa muniga wanyu mukunda cyane Bureze rero muri kumubona. Byakukuraho cya kikamera cyane. Oya, duhingura rero, abanyarwanda bakeneye kumenya ukuri. Reba abantu bose babarebye, reba. Bose bakiri. Oya. Ajya wirirwa muburiza abanyarwanda mwana. So udukweto wambaye ni utwande mwaratizanyije n'inkweto. None se inkweto ni iki? Cameraman, uri kubona inkweto? You see the shoes? My twagiye, ntabwo kamace nagacikwa. My cameraman, ugiye ngaruka, umuniga wanyu aracitse, abuze inzira. Ntafite, waje kurongora ngo utse nta mafaranga ufite. None se ikibazo ni iki? Ko twavuganye. Arishyura. Ikibazo ni iki? Ni ikibazo cy'amafaranga. Oya, ni ukuri mwe yakwishyura, biteza abantu ubundi. Ariko se ubundi bre, umva se mu inkuru ma None si iyo nkuru? Mbere yuko bagufata mu mashingu cyangwa mu magutiya, Ako man, niko nabyita, windenganya, ubundi mwahuye reba gute? Kugira ngo umuntu w'umusani nkanjye, uri kumva se, uze wirirwa Uzi se mwahuye nyine, mwahuye gute? Wamubajije se? Sister, mwahuje Yewe, gute? Umutipe yaje aranireta. Ni ubwa mbere wari umubonye? Oya, twari dusanzwe nyine duciringa tu. Muciringa binyuze mu zihe nzira nyine? Nyine yaraje aranireta, turakundana, birangira nyine. None se umuntu w'umukunzi umwaka amafaranga? Umukunzi si ibyo ngibyo biba. None se Hehe? None se reka ngo zijya. None se ntabwo wakunda umuntu? Oya, njye nta rukundo, urukundo rwanjye ni amafaranga. None se Mani. aragira ngo turwane? Oya, nshaka amafaranga bro. None se yaje mwayumvikanye ko ari bukwishyure? Eh, twari twabyumvikanye, arangije None ureba ukuntu kurongora, muri ashaka Ese kwambara. kuki mwahisemo guhurira muri lodge imana, ahantu hari abantu benshi? Undi bre, ntufite urugo rwawe? None se kuba mfite urugo bivuze ko najyana abantu bose mbonye? None waje kunereta. Mbese ni umuntu ukuvuga ngo ni umuntu wari ubonye? None ntabwo ikibazo kiba ari icyo ngicyo man, ahubwo ikibazo kiri aha ngaha ni iki ngiki: ibi baby ibintu bikumbwira ngo byo kumwishyura n'ibiki n'ibiki, uri kumva? Ayo mafaranga nyishyuza barayamuha, yahamagaye se urwego rubishinzwe. Genda nduhamagara iki se kutari buvane utanyishyuye? None se N'aba bose barabikemura. None se turagomba twicare? Twebwe ntabyo twijugunyamo, ntabwo tuzi aho mwahuriye. Oya, rero ntabwo ari Sibyo? bimwe. Urivugira ati ni umukunzi wawe. Nyine None twebwe tubikoreye iki? None se Oya, niba ntabwo unyishyura utanyishyura. abo nibo banyishyura. Oya, njye ndashaka kubabaza Nibo umuntu banyishyura. mwahuye mute kugira ngo munabyumvikaneho? Baby, njye ni na street n'ibyo ngibyo ni n'ibintu biri aho ngaho man. Wamusanze ku muhanda ateze? Wamusanze ku muhanda ateze? Baby, rero turaserera man. Oya, nanyishyuye, Sibyo? man. Baby, turaserera. Mereza Oya, amafaranga yanjye ugende. Amaye ngo batanye mu mitwe da. Zana y'imitwe. Nasi man, mureke kurwana, umva se, mureke kurwana, ariko wamwica man, wamwica. Ehe bro, wamwica man, wamwica. Ese wajya kwaka? Urabona afite imbaraga. Amafaranga yanjye. Urabona afite imbaraga man. Mike, cameraman, uramfasha. Ngo unyabuye. Aba bantu Mereza amafaranga yanjye. Uranyishyura abese. Man, reka utica umuntu, asuka mwicanye mutambikane ubusa. Ese ubundi mwahuye ute man? Ku buryo umuntu arwana, abantu babashe kwe nuko. Nande kuzima mudaka. Oya sha, guma aho wishyura ideni. None se Umukobwa yakigiye arakwica. Njye nta kintu na kimwe shyigikiye ko umuntu yishyurwa nimba mwavuganye amafaranga. N'ukuntu man nahuje n'uyu muntu man ufite ibibaraga bimeze ku bana. Waje kunereta utambonye se? Ese ubundi nimba muteretana Hari nyine n'indi- mwahasanyemo iby'amafaranga gute? Musobanurire, se ubundi mwahuye gute atari Ahubwo ibintu by'ibanga? nyamburira inkweto gaswera tabuka. Ibintu bikomeje kugorana abanyarwanda. Amafaranga yanjye. Iki gikorwa kimwe. Se kumbe n'inkweto wari ufite ntabwo ari zawe? None se emereza nanjye izo zanjye, ndetse zanjye ziri he? Aho wazitaye ndahazi se? Ese man, reka njye kwizana inkweto zanjye rero. Banza unyishyure. Kumbe izi ntabwo ari izawe, nabonaga ari iz'abagabo nkagira ngo ni izawe, nakekaga ko ari izawe. Ako man, n'umudede nawe arakabije man. Banza unyishyure. Oya, ishyura, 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 ishyura. Tubiganireho nyuma, ntabirenze, sibyo? Oya man, siko twebwe tuba turi gufata amakuru kubizi ko abafana bacu baba bakeneye kubona ibintu bya trendinze uwo munsi bro. Ninde wakubwiye ko ngenda? Oya, tuba twabibonye, amakuru tuba twayabonye, abantu baravuga rega. None se Ariko jya umenya ko uri n'umusitari man, ikibazo jya umenya ko uri umuntu w'umusitari. None kubizi ko ndi umusitari man. None se Nyine nimba uri umusitari ugomba kuvugwa. uzajya ubishyira kuri social, muzajya Yego. ubishyira kuri Bikira Mariya, ko ubuzima bwawe ariho buri. Ah, none se Twe dukora iki se? Ishyura umwana. Ahubwo njye najyaga mbona uri umuntu wa danger urenze ukuriye. Ibaze koko ko nicaye n'ahantu bananyarasha. Reka mubwire dia. Umbwire iki? Mujya guhuragera rimare, cameraman, uri kuzuminga neza? Ushaka bigende bite? Oya, ntabwo yakirukanka, ntabwo mutamera phone. None se ushaka, none se Mutamenera, umva we. Umukobwa gifite imbaraga bingana bityo, ubundi ngubu bityo. Ndabona aba bantu bagiye kurwana muri seri, baramunize. Nyishyura amafaranga yanjye nyine. Ubwo nyambuye gusa nkambara box. Mwana bari seri. Reba ariko iki gikorwa, man, ubu ngubu. Ibyo ntabwo ngiye bindeba, ahubwo mwishyure akurekure. Ase baby, wamurekuye, man? Ntabwo Akakwishyura. mwishyura, man, ataramereza mereza amafaranga yanjye ugende. None se rero guha gute, man, mfashe? We murekure, yayaguhe, sagiye kuyaguha. Munanije Oya, inkweto. no. None se urajya ngo ugende bite? Ngende? Yakomeye. Ngende nambaye ibirenge se? Ngende nambaye ibirenge? Njyewe njye ntabwo nava hano nambaye ibirenge n'inkweto cyangwa mu byihore. Star wanyu mwakunze, mukomeje no gukunda, noneho kamubayeho kwishyura indaya biranze. Reka njye kwiyambarira, reka, man. Nyishyura amafaranga yanjye. Reka njye no kwiyambarira ahubwo. Kwishyura indaya biramuyobeye. Wambara, wambaye. None se ndakomeza nambaye gutya? Ako cameraman, turiya tuntu turi hariya hirya watuzuminze neza. Egera imbere, ariko egera imbere uzuminge fresh. Egera imbere nkwereke utuntu mfatira. Hari utuntu turi hano gutya, reba hariya. Reka njye kwiyambarira. Nuko ako gusa icyatuzanye tutakiyoberwa, turi mu bishingo abanyarwanda. None se ariko Ntacyazi inororogi nibaho se, kuki mubita ku karubanda we? None se ahubwo gute mwe muza, man, 500 bana? Reka Oya, twebwe tuba tugomba gufata amakuru anytime, saa iyo ari yo yose umuntu yatubwira ati hano hari inkuru. Ibintu bikaba Ni ukuri. Kamera tukareka ukuntu tubikemura. Bikemure nyine, mwishyure umwana, man. Ariko njye nibaza muri umusitari nk'uko yiyandagaza, umukobwa aramwishe, yamaye bapfuye inkweto z'icyatanu da. Man, igikorwa Ese wamwishyuye, man, bikava mu nzira? Wamwishyuye, man, bre, wamwishyuye? Iki gikorwa. Man, kuki uri kwitesha agaciro, man? Ibaze abafana bawe n'abakunzi bawe bagiye kukubona wiyandagaje. Ese, man, wamwishyuye, man? Gakera, bro, zibona ziruka. Waherukaga kera kwiba, yakakwibye mwana, bikureho. Nyishyura, nyishyura. Sister wanjye, amaye cameraman, uri kuzuminga neza, baramwishe umuhungu wanyu, baramwishe da, ibintu by'umugaragaro baramwishe. None se, man, ubundi wamwishyuye ukigendera? Reka nze mwishyure, man, bakureho kamera, njye mwishyure. Kuki se twakuraho kamera kandi abanyarwanda twaberetse ko wanze kwishyura, n'umubebe avuga ko wanze kwishyura? Wowe ishyura nk'inyangamugayo. Okay, noneho dia, noneho. Ase ubundi, sister, reka nkubaze akantu gato. We namfashe. Ubundi We namfashe, uri umuntu wicuruza, turangire n'abandi bantu, tukurangire n'isoko. Cyane rwose. Uricuruza, uba uri ku isoko. Namfashe. Umuntu wese wagukenera Cyane. uba uri update. Namfashe. Cameraman, umwana tumwamamarize, mbe muganiriza, uramenye bataza kubinzanamo ngo nari ndiri. Oya, ishyura, ishyura. Umwana aragira ati ngende indaya. Ese ukorera online, ukorera? Telefone rega, man. None se ndamwishyura gute nta telefone mfite hano? Ese ubundi yazanye telefone cyangwa Ayifite, ntayazanye? Man. Arayifite. None se shaka. Ese utafashe telefone, ariko nawe urinjije kweri, uzi ko ukora umwuga utazi n'uburyo bwawo. Ya telefone. Ese wafashe telefone ye ukamureka? Reka nguhe telefone birangira. Ese we aravuga ngo mwemeranyijwe ngo 30,000, aguha tubiri. Reka rero nkwereke. Nareke basi nambara ipantaro n'inkweto, sibyo? Noneho njye tuganire, noneho naribi nyuma hari icyo bitwaye? Sister wanjye, urabyemera? Hari ikibazo? Nambare. Sister, urabyemera? Reka nambare, reka nambare. Urabyemera? Nambare, tugere nambare. Ariko uyu mukobwa ni ukuragira n'umutima mwiza uyu mwana. None se atagize umutima mwiza yagira umutima mubi? Yabuze ikintu amugenzaho tu. Tugere nambare. Yamurebye aravuga ati ni gafifi, wikomereza. Njye ntabwo ndi gafifi, man. Noneho bashiki bacu, nk'uko mubibona, umugabo agiye kwambara maze ngo yishyurwe ku myenda n'inkweto byari biri hanze. Se maye, ino rogi nayo ibanza itoroshye. None se mwagira ngo bibe? Maye nka data. Hanze nambare. Nk'uko bya umva se, waretse mu gihe agiye ari hasi hari undi muryango, mu gihe agiye kwambara wabaye nyine amakuru. Ese ubundi utuye nyine wigurisha mu buzima busanzwe? Cyane. Uba uhagaze ku muhanda? Tubwira aderese zawe rero, ku buryo anytime umuntu uwo ari we wese washaka kwihahira yagukunze yabona ahantu aguhera n'ahantu akubonera. No kuri telefone byose ndabikora. Umva afite na nimero ya telefone. Cameraman wanjye rero, ugiye kumfasha uyu mubibi avuge nimero ye, umuntu wikenereye. Mufite ubwenge, vuga nimero yawe nyine, umuntu ukeneye guhaha ajye yihahira. 0791914059. Ese ubundi witwa gute, amazina yawe bwite nyine, kugira ngo hatazajya n'umuntu uyobya n'amafaranga, wenda ashaka no kukwira amafaranga? Nase rogi mwayishyuye, ko mbona manager bizemo? Yavuze ko amwishyura tubisoje. None se lodge murayishyura angahe? Cameraman, umfashe ukamere neza fresh, we na manager ndi kubona bari gutongana na Blaise. None mwari mwavuze ko muri bukishyura angahe? 10,000. Amaye nka data, ko ari na makera. Ese ubundi ko mbona uri umwana mwiza w'umukobwa, bimeze bite? Wagiye mu mwuga w'uburaya gute ku myaka yawe mikeya, ko mbona ukiri muto? Ni gute watangiye uwo mwuga? Ese niki cyabiguteye? Afite icyabineye nyine tu. Nyine ni igiki kumusubiza inyuma? Asigaye anakubwiye ngo arasha kwishyura, kumusubiza inyuma. Yanyereke nyine yakuriye mu mufuka umereze. Ntabwo mfite cash. Iyo afite hehe? Handitse ngakohereza. Wavuze ko ugiye kumereza telefone iri hehe? Hariyo wamaye? None se yiri? Urayimwibye se? None dore ubu ngubu niho bigiye gukomerera. Telefone Se bre yanjye. Man, urayiyibishije man, bre. None se? Urayiyibishije umuntu w'umusitari w'umuniga tuzi twese. Niko se man, none se telefone nyibure? None twavuga ngo iri mu ipantaro ya sister, wayibye se? Njye niba telefone se nigeze ndenga aha ngaha? None se njye narenze aha ngaha? Bro, mereza amafaranga yanjye man. Telefone yanjye nibura rero dore. Noneho umuntu mwaryamanye utangiye no kumwita bro? Sindi na. Ese urumva ibyo bintu bisobanutse? Wagira ngo se yite nguki ko najishe? Shimo beba asa natambwira niki cyatumye ku myaka yawe mikeya nk'iyo ngiyo ufite ujya mu mwuga w'uburaya? Icyabineye ko ntabwo ari bitakubereye. ngombwa ngo mbivuge. Bre, ishyura, ni igiki nyine cyabiguteye? Ntabwo Nicyo ari dushaka ngombwa ngo kumenya. Ese jye wangurisha? Ah, mbabarira, ni amafaranga mfite, ntaho ndahembwa. Mugurize se wa muginga we, ujya gushaka indaya wigeze umpamagara? Wigeze ubimbwira? Ariko si ubwo ngubwo. Uburyo unyigurishwaho umuntu w'umusitari, ubundi abafana bawe bakuremere wishyura indaya. Babarira, baramwishe. Cameraman, babarira ubizemo mayi yaha. Cameraman, barimo bararwana nyamara we. Murekurane nyama, murekurane disi we, murekurane. Oya, ni murekurane, murekurane, ni ukuri. Amayi cameraman, ibi bintu uri kubibona, Abanyarwanda babirebe. Si ikintu cyane ko cyegetse. None se urashaka ngende? Hano ni muri salo cyangwa ni mu cyumba? Reka mwishyure. Oya, mwishyure nyine. Nyishyura nyine. Nyine murekure nyine akwishyure, murekure akwishyure. Siko ufite amahane menshi cyane, mabuja. Twebwe dufite amahane. Ese wamwishyura ubundi mwana, wamwishyura? Nyishyura nyine. None se tegereza ariko. Ese ubundi telefone yawe wayibonye? Telefone Ntiwayibonye? yanjye nawe. Ese ubundi mwana ngewe ngewe mbifitiye amatsiko, uri mwiza, ufite ejo hazaza heza, gute wagiye mu mwuga w'uburaya? Afite icyabineye ntabwo ari Nyine ni igiki nyine? Kandi ukorere hanze. Nyine ni igiki? Si ku buryo utakivuga se, sita wanjye, ku buryo utakivuga se? Bre man, ugiye kwiteza abantu man, ugiye kwiteza. Twebwe ntabwo tubyanze, ariko ujya ubaza abakunzi bacu ubaha akaganiro k'iminota 5, kandi ngo abantu ngo baserere uko bakabona bizajya bikujira bakishima. Iki cyaguteye kujya kureba indaya bari bakora ari umusirimu? Njye numiwe. Ati mama kuri abashe byatangiye. Uremera wikumo turi mu muce niho. Sibyo, haje nyine bagaragaza ibyo bisanzwe n'ibyo n'ikimana ngira rwose nzi ko twavuganye. Wari uswa ndongore. Ikintu twavuganye. Mbese mwavuganye n'amafaranga, ariko we arabireba. Ikintu twavuganye bana. Urumva we ikintu cyabayeho yabyibagiwe imurenganya. Yibagiwe se? Ajya Ikintu yibagirwa. twavuganye bana, njyewe mari twavuganye ko bagiye gutekesha. Icyo wabonaga manager yabo ukwezi nako. Wakishyuye? None se bagufashe bakubwira ko ugeze mufite ko icyo. Cyumba tubiveho, reka twivugire ku byanyu, ko ndabona umwana yarakaye hano. None ugeze. Ariko umuntu ni mwiza cyangwa kujya mu Buraya? Ariko se none icyo kigoje ni ukuba ari ariko nzi sinzi. Ese ari kugusebya gute? We ari kwamamaza umwuga we kuko yatanze na nimero. Ikibazo none se. Kandi urabizi neza itangazamakuru ni ahantu buri muntu uwo ari we wese aho ari hose arabibona. Ubu ngubu titire rero iragenda ibunze kuva man ryanjye rero na man, ibyo bintu ukuntu byari bimeze, ntabwo umuntu rero yari kuza ambwira ngo mwishyure man. Ase man, reka ngo ubundi wowe ujya kugura indaya ushingiye kure. Ariko se gute muri kubyita iyo nshinga ariga kugura niyo nashaka? Kandi avuga ko wamuguze 30,000. None se reka ngo. Asa sister man wakisabara yanjye. Hari n'ukuntu man ukumva se, hari n'ukuntu man Abanyarwanda. Noneho reka noneho wenda umuntu mbe nanamuremera, ariko wimbwira ngo. Wamuremeye se? Wandemeye se? Wamuremeye? Undemera noneho? None. Urinda undemera Ake se ni kubera indaya utari ufite nziza. ibyo naguhaye? Nziza se gute? Ni n'indaya nziza, ngenda ndabona ifite na baby face, aya oya. Wabirya? Utayirya se ntiwayiriye, ntiwayiriye. Ave sica umuntu, ave sica umuntu, ave wikina. Baramwishe cameraman, mungu wanjye baramwishe, bayinkamereye telefone. Nari ngakuyeho, ntabwo bayimenya. Afite amwica abana, nta mbaraga ifite, ntabwo bitwaye ngo barangije. Banyarwanda, muri kubibona? Ibintu uri kubibona neza? Zoom in, uri kubona iki? Ndi kugukiza amafaranga, ndi kugukiza. Barakishe abana, ngomba kumukurikira. Baramwishe. Mubonye iki banteye? Ushaka amakuru, mutambwiye ko bigoranye. Kujya hanze se niko bro wanjye utinye kujya hanze, umugore arakwishe man. Cameraman, mbabare, zoomingi si noneho ibi byo ni akasamutwe, itamo bararihombanyije nk'uko mubyibonera. Rero baramwishe umugore, njye namutiye inda, nayitinye, nta mikino. Ese man, ugiye gukubita umugore se? Ugiye gukubita umugore man? Bre, umuntu w'umusirimu wawe man, ukubita umugore? Ese wamwishyuye ubundi bikarangira man, wakishyuye umukobwa akigendera? Mugurize iki se? Jya kwishaka iyo ndaya, njye nabigutumye? Oya man, mwishyure man, ibintu birangire bive mu nzira. Si umuntu w'umusirimu wawe abura amafaranga yo kwishyura indaya? Koraho kamera, amakuru kamera. Oya, wowe mwishyure ubundi wikomereze man. Maye nkarashaka kuyitwara. Uyu musore si kumurika ipantaro man. Nk'uko mubibona, arashaka no kuyitwara. Dekora. Abanyarwanda, nabuze n'icyo mvugana na Sarayi. Baramwishe umuhungu wanyu mukunda cyane, mwakomeje no gukunda, baramwishe pe. Ntabwo ibi bintu biri bukunde. Bitwara gake nyine. Asimana ubundi mwakumvikanye, mwabaye nk'abana b'abagabo. Ko mubona hano hantu turi ni mu gahege, nta n'umuntu uhari, mwabaye mwakumvikanye. Nyishyura ugende. Urabona nkeneye kureba ubwiza bwawe se? Dekora, ndayo kwishyura man. Asimana. Urabona nkeneye kureba ubwiza bwawe? Asimana, uyu muntu ufashe gutyo ni umusitari man, ni umuntu w'umusirimu mwana, ni umusitari w'imuraburiza. Umusitari, nanjye ndi uwundi. Ku gasiba sisito, tongera kunkubita urushyi, ndabona kandi unkomye urushyi, ndavuga nti ndapfuye. Bayingada barayitwara. Dekora, dekora. Ase buremani, wamwishyuye bikarangira ma, kuki ukomeza kwisebya bro? Mfunga ipantaro yanjye. Uyifunga ibiki se? Urayifunga wanyishyura. Se man, kuki uri gukomeza kwisebya? Igihe wahereye. Ndamwishyura gute ayo amfana? Nyishyura. None se man, wamwishyuye bro? Dekora nyine mu Njye nifitiye n'ubwoba. Wanyishyura. Umubebe anyicomeye urushyi. Mbereze telefone ivuga. Reka bampereze phone, reka bampereze phone kumwishyura. Ese wamurekuye man, akaguha phone gusa, utongera kunyikubitira man. Sister, nabonye ufite impyizi ryawe, tama waryurnye, mwabyimbiwe. Ase sister man, wamubabarira ubu ntabwo wanaheza nk'umuntu w'umubebe? Emaye nkaramwishe banyarwanda. Icyo kibi cyo kugwa ikurusha imbaraga. Oya man, si wamwishyuye man, utararya inshinye? Umubebe nawe afite urushyi ruryana mu maso yewe, si wajya ukubita mu kabuno we. Yabigize kure. Nk'uko mubibona abanyarwanda rero, mayi nka data, icyamamare cyanyu mwakunze baracyishe pe. Kamera, ikibazo afite, reka mukuru kamera, mukuru mari, mukuru cyane. Ntabwo bayikoraho utaranyishyura. Ese ntongere kuri Ishyura man, wase man, wakishyuye. Reka mukuru kamera mwana. Ese ubundi wakishyuye? Banyarwanda, nk'uko duhora tubibabwira ngo tubaha amakuru twizeye neza ko ari amakuru 100%. Umukobwa yarakaye ewana. Kwa Mugisha TV Show nakagaruka kubihera show. Gusa twebwe biratubabaje kuko ntabwo twabona umuntu twakunze nk'umusitari bamukubita bimbene aka kageni kubera kubura amafaranga yo kwishyura indaya ngo twumve twishimye. Ese mwana, wamwishyuye? Umuntu ufite amafaranga ariko se murayatanga bamwishe? Mbega umubebi! Ase sister man, mwakumvikanye bro. Sister wanjye man, mwakumvikanye. Umva se, mwakumvikanye man, ni ngombwa mwikeza abantu se? Se man, ni ngombwa mwikeza abantu bro? Uyu mubebe akurusha n'imbaraga man, akurusha n'imbaraga man. Mwakumvikanye ukamwishyura bikagira inzira, wamwishyuye. Nta kibazo man, ntabwo. Ese phone yawe wawoherekana uvuga ngo urayibuze? Umubebi niwe wayibye se? Sister, wakisatse ukareba ko ntayo waba wabitse utabishaka. Sha man, nyishyura. Wakisatse ukareba ko ntayo wabitse utabishaka, ariko ntongeye kunkubita urushyi nyamuneka, tama waryorinye. Reka bakureho kamera man, ndakwishyura, nta birenze nawe. Bakureho kamera njye. Dukureho kamera cyangwa tugumishe? Nanyishyure mureba. Yampaye, barakwica, ishyura. Umusitari wanyu rero mwamubonye, ukuri kwe mwamubonye, ibye byose. Muri icyo gikamera. Mwamubonye, nta kintu yabatsimbye, nta n'icyo yabahishe. Reka banze kurera kamera. Yabyanze umubebi wawe. Dusubire aho twavuye nawe. Sha ndatubwiza imbere gasiteri. Bre. Pepe nawe yatangiye no kuba. Nase ngo utize amayinite man, uhamagara abantu man. Kera mutize amayinite, ubaze abajama bawe bakwishyurire, bagufashe. Mwishyure, nambwire kode. Nose ujya kubishyura kuri phone yanjye? Muranyishyura cash. Wiki kaje se niyo ngombwa? Nose kuki utayishaka mu ntoki? Kuki utayishaka ko kuri telefone? Nta telefone ugira? Ntawe ngira. Indaya y'inyamwuga man, ibi bintu si bimazemo iminsi ingana? Aba baratwishyura bakayisubiza kuri telefone. Ndashaka cash mu ntoki. Witonze nyine bandi bahamagara, abandi banyohereza amafaranga. Aba nahamagaye nimero y'igicupa ridacamo. Tambike man, nta birenze man. Nose man, mwaretse kwiteza abantu man, kumubona hano hari guca n'abantu benshi man, mwaretse kwiteza abantu bre, waretse kwiteza abantu man, nk'umuntu umusitari man. None se breze man, wakishyuye man, nk'umuntu w'umugabo. Reka twara man, twanamanuka kuko hariya twareka yohereza staff man. Ese sister wanjye, urashaka ikibasi? Nshaka akanyishyura, nta kindi nshaka. Ako disiri n'umwana mwiza, ariko wampoboye, wankomye, siko muri kumanuka. Uretse muragira ngo bigende gute? Ese man bre. Ese ubundi uragira ngo uri mu musitari ase uramuka nawe umuzi sister wanjye? Abazayiyemera ngo ni umusitari kandi ntabwo azi ko abasitari Manuke baruta. man, nta birenze, ngende. Nawe uri umusitari mu gace kawe mbese. Kwiyambara umupira wawe. Niko mu gace nawe uri umusitari bucece buncece buncece, niko. None se sister wanjye, wahejeje man, ukareka ikirara kikiciraho man? Byemeze. Ase hari umwana ufite man ngo araburara? Hmm? Sisi, hari umwana ufite ngo araburara man? Namugira sabona ndingo. Mbese uburyo ufite n'umwana se bro? Afite n'umwana? Bye nka data. Nawe ufite umwana? Aravugaho, aragiye. Kirenze umufana. Twagiye. Man, mwabwira uriya mutipe akanyishyura. Ese man, waje ukishyura man? Ese man bre, waje ukishyura man nk'umuntu w'iniga? Ese man, kumva ndi mu ijosi man, bimeze bite? Man, uwo niwe wambwiye yuko uriya mutipe ari inshuti yawe man, genda. Ndabikubwiye ryari man, ngo banciriyeho agapisi? Muranumva umuririmba se? None se ujya wumva ihehe man? Man, genda. Aya man, njye ndi umunyamakuru, kurikira umugabo wawe, ukurikire cameraman, ntabarada, fata amakuru, uranakubitwa. Oya man, njye nta kintu mpanga n'uriya mutipe man, kubitira indaya hano. Ese man, sister wanjye, amaye. Uriya mutipe. Banyarwanda bara akwishyura se ndamuzi man, rekura man. Yambwiye ko muziranye kandi nawe muranumva wirwa umuririmba, genda. Ese njyewe nziranye nawe man? Njyewe nziranye nawe sister? Ariko uriya Man, muraziranye. rekura. Niba tuziranye, tuziranye gutyo gusa. Genda umubwira. We ntabwo twahuye se? We ntabwo twahuye? We ndimo no kukuvuganira ukanzana hiyo. Cameraman, muri kubona ibibazo duhura nabyo, akazi ndakarenze, ariko se none nijye batatse simani, wanditse ibintu tukabyoroshya. Genda ugura mutipe anyishyure, nimba ari na musaza wawe cyangwa umwishyure. Uramaze. Sister wanjye, reka ibintu tubyoroshye, reka tuganire nk'abantu bakuru. Si muzi gutyo nk'uko nawe mwahuye, ajya kukugura yakubwiye ko ngewe tuziranye? Yambwiye ko ari musaza wawe. Yego, Bikira Mariya, babinzanyemo. Banyarwanda, ntabwo ndi musaza wa Bureze, murabizi neza. Genda umubwire rero anyishyure. Simuzi, muzi nanjye ari umu social influencer, sibyo? Muzi ku ma YouTube, nta handi muzi, nta n'ibintu byinshi birebire tugirana. Nari nemeye ko ngiye no kuguha 10,000 kugira ngo mwongerere ku yo yakwemeraga. Aguca icyo mureba, ahubwo mwirukankane. Nawe nirukaho, uranyishyura. Si ugifite umupira we se? Umupira we. None se sister wanjye, uri man kubinzanyemo? Sha man, imehereza basi. Ngaho ngaho, cameraman, wanyishyurire wowe koko. Ndetse nguhereza ikimaranye. Neza. Mike. Cameraman, barangije. Cameraman. Cameraman, wantabaye man. Asimani, nuko kamera gusa, nta kindi kintu ushoboye. Asimani, sister, urambaza iki man? Mpereza amafaranga ya musaza wawe, man. Ntabwo ari musaza wanjye we. Yesu, ibyo birantera. Icyangombwa ni uko yambwiye ko ari musaza wawe. Mpereza. Asimani, wanditse. Asimani, waretse kwiteza abantu man. Asimani, waretse kwiteza abantu. Waretse kwiteza abantu. Yageze ngusambanya, wandaya. Ya nagusambanyije. Nagusambanyije, wandaya. Banyarwanda. Cyangwa mbere ndapfuye. Byarangiye, wanyishyuye. Cyangwa mbere ndapfuye. Banyarwanda, Banyarwanda. Umugore aranize, baranize, barangije kirenze umufana. Kirenze umufana. Banyarwanda, nk'uko mwabibonye, imakame mabuja none agashanete kanjye disi baragaciye. Mama ya mama aranyica. Banyarwanda, nk'uko mwabibonye, uriya mugore ntago yoroshye. Abantu baguze indaya nyinshi. Umusitari wanyu mukunda nkozeho. Reka nsoze n'ikiganiro, ndanavugishijwe noneho birarangiye, soje ikiganiro cyanyu. Umva man, ikuraho kamera, ntabwo nsezera abantu badukunda. Ni ukuri Mana, ni izina ry'Imana. Muri comment mushyiremo utu ibaba we, comment nyinshi basi. Ntako mba ntagize ngo mbazanire amakuru, ariko mubonye iminigo bankubise. Ibaba we, uriya mukobwa yazikiniye kaci ko mbona aricyo kimukwiriye. Mwambabariye koko. Gusa turabakunda cyane kwa Mugisha TV Show, kandi ikiganiro naka da so.